Abantu benshi bakunda kwibaza bati se iyo igihe cyo guswara iswala ya magharibi cyageze n'ifutari ikaba yageze twabigenza gute? Ese tubanze turye ifutari ubundi tubone gusari nibyo byiza, cyangwa dusari ubundi tubone kurya ifutari nibyo byiza? Mu kanya turaje tubabwire icyo Isilamu ibivugaho. Iyo turebye mu mahadithi ndetse n'amategeko ya Isilamu dusangamo ko iyo igihe cy'iswala ya magharibi cyageze kuri wa muntu wafunze cyangwa se wa muntu wiyirije, n'igihe cyo gufuturu kiba kigeze, kuko igihe cyo gufuturu kigera iyo adhana ivuze. Bityo rero umuntu aba afite amahitamo abiri: ese abanze asari ubundi nyuma afate ifutari, cyangwa afate ifutari ubundi abone gusari. Amategeko rero ya Isilamu avuga ko ari byiza yuko umuntu abanza agasari. Kubera iki? Kubera iyo usenze ufite isawumu ubona ibihembo byinshi kurushaho, ubona ibihembo by'uko iyo swala yawe uyikoze ufite isawumu wiyirije, ndetse ukabona n'ibihembo by'uko umuntu wiyirije asenze. Urumva byose biruzuzanya bikaguha ibihembo byinshi cyane. Ariko iyo usenze wafashe ifutari ubarirwa nyine nk'umuntu usenze bisanzwe, ariko umuntu usenze afite isawumu abarirwa ibihembo byinshi cyane. Ndumva ahangaha humvikanye. Ariko amategeko y'idini avuga yuko mu bihe bibiri ari byiza yuko umuntu abanza kurya ubundi akabona gusari. Ibyo bihe bibiri ni ibihe? Igihe cya mbere ni igihe ubona ko hari abantu bagutegereje muri buze gusangira, ubundi ukaba wabicisha inzara bagutegereje kubera ugiye gusari. Bityo rero bavuga ko ibyiza ari uko ubanza kurya ugasangira na bagenzi bawe, noneho ukaza gufata ifutari nyuma uko ubishaka, mu gihe utabangamiye abandi. Igihe cya kabiri biba byiza yuko umuntu abanza kurya ifutari ubundi agasara inyuma, ni igihe uwo munsi kubera kwiyiriza kwe cyangwa se kubera gufunga kwe inzara yamwishe cyane, ku buryo aba yataye imbaraga, ku buryo atabona imbaraga zo gusari yashyizeho umutima nk'uko bikwiye umuntu agomba kugira iyo ari gusari. Bityo rero bavuga ko aho kugira ngo usari udatuje mu mutima wawe utekereza ibindi bintu byo hanze, ni byiza yuko ubanza kurya ifutari ukabona umutuzo mu mutima wawe, ubundi ukabona gusari utuje, nibwo iswala yawe iba ifite agaciro kandi ifite n'ibihembo byinshi cyane. Mukomeze mugire igisibo cyiza.